hari umubyeyi wahoze arimo kudusaba Marie yahoze arimo kudusaba umwanya noneho mukanya twongere tutange n'ijambo no ku bandi ndimo kubona arimo gusaba ijambo Marie umwanya nuwawe na muranyumva yego turakumva navugaga nti iyi space isa niyo nari ntwite none ndumva ibise bimanutse igiye kubyara ikintu harabika umukuru w'igihugu nibande ese nabahe je bamwe ndabazi kuko turabana muri za Amerika ndabazi n'amashusho yawe ndabazi iyo atari umwana w'umujenosideri n'umwana n'abantu bavuye mu nkambi za tingitingi abandi bakava mu nkambi ziriya zitwa ka ntuza Benako nabo base rero bo barashaje bamwe bapfyishyanga mu mashyamba ya Kongo rero ntimutangazwe nabo bavuga ibintu batuka umukuru w'igihugu niko barizwe niyo mashereka bonse ntushobora kugira ngo ufate umwana wimbwa umuhindure umwana w'inka bamaze imyaka 170 gyo ndabivuga simbitinya murabyumva iyo umuntu amuhaye ubutegetsi umubiri yagaha umutegetsi umuteruzi w'ikibindi w'umugaragu akamugira umuntu resulta ni ziri jewe ndabivuga gose nemye sindimino ikindi guhangana mpora mbivuga buri munsi ese mwabana mwe mwabantu mwe iyo nk'umuntu ufite YouTube nkaruti agira za like ebyiri eshatu turi nka 500 dukunda igihugu mwe mwumva bimeze bite ese iyo mubona za channel zacu nk'igicaniro ukabona bamwe nibo bazijyeho ntiturenga 10 iteka ariko ibigarasha byatangira kuvuga ko nyiri igihugu wacu president wacu adukuye mu kaga yapfuye uriya umoka padi Nahimana akagira za views zigeze ku 300 mwebwe nimutekereza murakoze cyane ira nuriya mugabo wo muri Amerika waherutse kujya kuri YouTube arimo gutyaza imihoro arimo kuvuga ko anytime biteguye kongera gutema bavuga ati abana b'abayobozi aho bari hirya no hino iyo avuze abana b'abayobozi unfortunately ntabwo bari bujye gushaka gusa ngo ese iso cyangwa mama wawe n'umuyobozi mu Rwanda ahubwo we icyareba n'umunyarwanda wese utari mu murongo nk'uwo we arimo uwo niwe wese ushobora kugerwaho n'ingaruka z'ibyo barimo kuvugira ku karubanda uriya mugabo ndumva yiba yitwa Mako something bazaze turahari twarabyaye dufite abana abasore beza b'ibigango bazongere genda bibabwiye kandi nzi ko benshi muriho munyumva mwiza mu bijyane muzaze tuzabereka abana banyoye amata imyaka 30 uko bambara murabyumva neza mwangegera mwe muri aho ngaho muriho mwumverega ndababona ndabazi nimugende mubwire bene wanyu muzajye mumokera hanze nk'imbwa ziziritse gutukana nibyo muzi muri abashumba mwabana mwe bingegera muzaze duhangane adibumwe uyu munsi turi kwa gatatu tariki 6 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2023 kuba tugarutse mu studio za radio umwe dufite ingingo zigera kuri ebyiri aho tuzi kureba uburyo hakomeje mu bukangurambaga aho mu maspace banyarwanda banyarwandakazi mwumvishije yateguwe n'umukozi wa radio Rwanda akaba ari uriya bita Egide Bibio wateguye space ariko yaje kuvugirwamo imvugo twakwita ko ari kuzana umwiryane mu banyarwanda aho bigaragara ko mu by'ukuri ushobora no kuvuga ko biri muri gahunda za leta kubera yuko warivuze nta kintu bigaragara leta yigeze imuvugaho ndetse n'uwateguye iyo space n'umwe bari mu kazi nta kibazo afite rwose akaba haravugiye amagambo akomeye cyane maze no kwiyumvira aho umudamu bita Grace Marie cyangwa Marie Grace umurerwa yumvikanye amavuga ko ngo mu myaka 400 abahutu barimbwa uretse n'uko umubiri ngo yaje gutya akabaha ubutegetsi
ngo ariko urundi bazapfa ari imbwa bazagumya ari imbwa ngo ariko abana babo ngo banyweye amata ngo ni ibigango ngo ariko abandi bo ngo ni abana b'imbwa ngo ni ikibaranga usanga baravuye muri za tingitingi na za benako cyangwa zangara ibintu nk'ibyo bikaba ari ibintu bitangaje ko bitavuzwe n'umuntu usanzwe turimo turavuga umuntu wasoma mbike umuntu w'inshuti ya muka Kagame inshuro nyinshi cyane tukaba twagiye tumubona ari kumwe na muka Kagame haba muri za Rwanda Day haba mu minsi mikuru tuba tubona iba nko mu byumweru bibiri bishize muri cya gitaramo cyari cyateguwe n'umuntu bita Mignon nibuka ko cyari cyatumiwemo n'umugore wa Kagame ariwe Janet Nyiramongi Janet Kagame nawe akaba rwose uwo mudamu uriya mudamu Grace Marie Marie Grace umurerwa nawe akaba atari yahatanzwe mwamubonye amabyina mu mishana na y'umweru mwaramubonye bigaragara ko ahantu hose uriya mudamu wundi aba muri Canada ariko igihe cyose hari evenuma cyangwa event umugore wa Kagame ajyamo uriya mugore nawe abahari bikwereka ko ari umuntu w'inshuti ya hafi kuba rero yarakoresheje imvugo zikakaye nka ziriya ukaba wabonye ko yaba muka Kagame yaba Janet nta kintu yabivuzeho yaba Ribu ntacyo yabivuzeho ndetse yaba n'umuvugizi wa guverinoma ntacyo yabivuzeho ndetse na minisitiri w'ubumwe n'ubwiyunge Bizimana Jean Damascene ntacyo yabivuzeho uretse kwitwaza ngo azafunga groupe WhatsApp ariko ikibazo dufite ahangaha ni ikintu gikomeye cyane byerekana ko hari ikibazo gikomeye cyane aho hari umuntu urimo gukangurira abandi ababwira ati bariya tubice ku ruhande aba yavuze bamaze imyaka 400 ari imbwa ni abahutu avuga ko bazagumya ari imbwa n'ubundi batazongera no gusubira ku butegetsi ibi rero akaba ari ibintu bigaragara ko mu by'ukuri kuba nta kintu bamuvuzeho cyangwa ari n'uwateguye space guha bose nta kibazo bigeze bahura nacyo ntabyo bababajije ngo bisobanure ibi byose bigaragara ko biri muri gahunda za leta muri kwa kundi ubundi bajya bavuga ngo ujya kwica agasimba arabanza akakita amazina ibi bintu batangiye byo gufata ubwoko bwose kwa ujumura en general ugafata ubwose uti abahutu bose ni imbwa ubwo bishatse kuvuga ko n'abari abaminisitiri bose bari muri guverinoma ya Kagame ari imbwa bari abadepite bose ari imbwa bari abameya bose ari imbwa bari abambasaderi bose ari imbwa ariko ukaba wabonye ko nta cyemezo nta kintu cyabaye cyo kwamagana ibi bintu byabereye kuri space iteguwe n'umukozi wa Radio Rwanda iki ni ikintu gikomeye cyane kandi mu bintu bijyanye no gukwirakwiza cyangwa gutsimbakaza umwiryane mu banyarwanda aho byerekana ko mu by'ukuri reba abana b'abahutu bumvishije kiriya kintu bavuga ko ari abana b'imbwa bagomba kuzamenya ko ari n'abana b'imbwa imyaka n'imyaka wongere wumve n'abana b'abatutsi bari hariya baraza kumva bavuga bati twebwe abatutsi turi abana b'inka twavutse tugomba gutegeka tugomba kuzategeka bari abana b'imbwa yabisubiyemo inshuro eshatu zingahe ariko ukabubona ko na societe civile muri kiriya gihugu nta n'umwe wagize icyo abivuga bikwereka ko rero hari benshi biyumva mw'iriya cya kintu nkunda kwita myth of supremacy iki kintu cyo kumva ko ari abantu hari ubwoko busumba ubundi hari ubwoko bw'ibitangaza hari abantu b'ibimanuka ibi byose abajya bavuga ngo nizo za 59 ntabwo zizanye byatewe n'agasuzuguro nk'aka ngaka abantu nk'aba ngaba ntabwo dushatse kuvuga ko batari abatutsi batabonaga ko abahutu barengana yes bari bahari kuko n'umukuru wa revolution abatutsi bari bashyigikiye ko umwami avaho hari abatutsi bashaka ko umwami constitutionnel aho hagomba kubaho na premier ministre bari ababwana kweri bashaka ko ibintu by'ubwami bihinduka bari bahari ariko ukabona muri kinyejana cya 2021 ukabona umuntu ushobora kujya kuri platform twakwita ko yahawe umugisha na leta agatinyuka akavuga ati aba bahutu babaye imbwa imyaka 400 bagira ibyago babona ubutegetsi gakeya rezo leta zavuyemo n'izimbwa ati bazagumya kuba imbwa
twebwe abana bacu bazagumya kuba abana biga. Ibi nayo bikomeye cyane. Ugiye kugereranya speech za Mugesera n'iz'uyu mudamu nta zitaniye, kuko ibi bintu gufata abantu bamwe icyo twakwita muri guerre psychologique, ni ukuvuga ko umwana w'umuhutu uzabyiyumvamo akumva ko nubwo se yaba ari ministre cyangwa se ari na koloneli mu ngabo za Kigali, se akaba ari depite cyangwa ari senateri, akaza kumva we bati abahutu muri imbwa, mwabaye abana b'imbwa, muri imbwa nyine nuko bimeze, urumva uburyo mu bwonko icyo kintu ukuntu kiba kimeze. Ibi byerekana ko hari benshi nk'uyu mudamu. Mudamu umurebye cyane ahataniye n'uriya Yolanda Mukagasana, bavuze ati njyewe idamanye iyo bamuduha tukamuhekenya. Ugiye kumureba cyane uyu muntu ntabwo atandukanye n'umuntu bita Tom Ndahiro. Ugiye kumureba cyane ugakomezamo ntatandukaniye n'umuntu bita wa Imakire. Ibi byose ni ibintu tugumya gukurikirana kandi ugasanga bikorwa n'abantu bari close ku butegetsi. Mudamu na Muka Kagame ni Somambike. Ahantu hose hari Muka Kagame muri evenema zikomeye, muri seremoni zikomeye, uzahasanga uyu mudamu wasaritswe n'urwango. Uyu mudamu wasaritswe n'irunda koko. Turimo turibaza impamvu. Ariko se kandi nibariza abantu batutsi, murabona bikwiye ko umuntu ashobora gufata ubwoko bumwe akageneraliza ati aba abantu bose ni imbwa, ntihagire ikintu muvuga, ntihakire ikintu mukora mukumva nta ngaruka z'ibi bintu. Aba bahutu bose bari mu iyo guverinoma, abana banyu bafata gute? FPR yatubeshye ngo ubone leta y'ubumwe n'ubwiyunge. Ubu rero iki nicyo cya gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge. Ugiye muri gereza ukareba abantu bafungiwe bashinjwa ngo ingengabitekerezo ya jenoside, rimwe na rimwe nta n'ikintu bavuze, ari umuntu ugiriwe nabi wenda akitotombata, ariko ibi turabirambiye bate manukamo. Ureba umuntu ujya kuri platform ku karubanda abahutu n'imbwa babaye indi myaka 400, n'ubu ngubu bazaye indi myaka 100 ngahe, ntabwo bazigira bongera kudutegeka. Twebwe abana bacu ni abana b'inka, bareyabo ni abana b'imbwa. Iki ni ikintu gikomeye cyane, iki ni ikintu gikomeye cyane. Nkeka ko EDL abana b'abatutsi aribo bantu bakagombye cyangwa twakagombye kwamagana iki kintu, kuko ibi bizitirirwa ubwoko bwose. Abantu ntabwo bigira mu mateka. Okay, Mugesera hari speech yavuze yuko arabayigendeyemo benshi, gusa itandukano riri hagati ya Mugesera n'uyu mudamu. Mugesera speech yayivugiye kuri Radio Rwanda, kushije platformu za Radio Rwanda. Uyu Marie Glass umurerwa nawe yabikoreye kuri Radio Rwanda, n'ubundi kuri ya mukozi wa Radio Rwanda space yari yateguwe n'umunyamakuru wa Radio Rwanda. Ibintu dukaga tuvuga tuti iyi ni challenge, hano dupimira igipimo cy'umwe n'ubwiyunge, hano dupimira za policies cyangwa nta buryo FPR ibeshya abanyarwanda aho babishyira hariya, ariko mu bikorwa mu by'ukuri n'uburyo biba byigaragaza tukayibona. Ibi nibyo bigaragaza ko kuko ba abandi bita abana b'imbwa iyo hageze mu gutanga amaburusi ayo babona amaburusi baha abana b'inka according to them. Kandi ugiye kubireba ibintu hari icyo bivuze, bisa kuba bari umusazi bikaba byamucika cyangwa yajyaga yavuga ngo umututsi nk'uyu nguyu bahitaga bamwica kubera ko yabaga amennye amabanga, atakagombye gusohoka ubundi umuntu agomba kwica gusekera gusa, akaba birebera mu ndorerwamo ati uriya ni abana b'imbwa nta kibazo, kuko twese turabizi ntabwo ariko biri, twese turabizi, twese tuva amaraso atukura.
mwifite twese nta tamukanyizo haba mu bwenge haba mu ishuri haba mu bikorwa haba mu bunyangamugayo abantu bizabaho mu batutsi abantu bizabaho mu bahutu abantu bayibaho mu bahutu abantu bayibaho mu batutsi ibyo bya bizahoraho ntaho bizajya ariko nta byo mwavuga ngo abanyarwanda mugomba kumfasha rwose tukamagana iki kintu tukamagana iki kintu Kagame yigeze kuvuga ngo umuntu uzica mu bwoko bwanjye ngo nanjye nzamwica harya uzatukana yitwaje ubwoko bye ubwoko bwe yamukozeho iki cyane cyane ko ari inshuti y'umuryango uriya mudamu w'inshuti y'umuryango ahantu hose mwamubonye ari kumwe n'uriya mudamu first lady baraziranye ntacyo babivuzeho yaza kuba ari abantu uvuga ngo ari mumwe n'ubwiyunge twari kuba twabonye statement za Mukaka Kagame yamagana ibi bintu twari kuba twabonye Jean Damascene Bizimana minisitiri w'ubumwe n'ubwiyunge yamagana ibi bintu ariko bose urabona ko wagira ngo yahawe rugari kuba yavuga ibyo ashaka ubishatse kuvuga ko rero mu Rwanda hari abashobora kuvuga ibyo bishakiye bakavuna umuheha bakiyongeza uwundi aha rero ni ikintu gikomeye cyane abantu njye navuze ngo aka kanya ni responsibility z'abatutsi zo kwamagana iki kintu cyitiriwe ubwoko bwabo niba nabo bumva kuko ko mu by'ukuri ibyo yavuze ari byo ku myaka 400 abahutu bari imbwa ubwo nabo babakomotseho ngo ni abana b'imbwa aribwo bonse amashereka yayo ko imbwa ntabwo ikamwa amata yo ubwo babyita amabwabwa numva ko abana b'imbwa bonse amabwabwa n'abana b'abatutsi bo bonse bahawe amata ibi bintu ariko ni bikomeye cyane abanyarwanda ntabwo ari ikintu gitoya cyo gukerensa cyo gufata ko nta kintu kivuze bivuze kinini kandi iki ni igipimo inavuga ngo ni challenge ubwabo bikoreye ibi twabivuze imyaka n'imyaka ayo mpamvu yo tuvuga cyane kenshi na kenshi twebwe kuri radio y'ubumwe tuvuga imbwa mu mazina yazo tuvuga ibintu uko bihari niba ari umututsi wakosheje tumuvuga ko nk'umututsi niba ari umuhutu wakoreye tukamuvuga nk'umuhutu ntabwo duca ku ruhande ngo dusigire tugire gute ariko iki kintu ni ikintu gikomeye cyane abanyarwanda nyarwandakazi mu byo turwanya niyo mpamvu nkeka ko izi ntambara tubamo zifite cause turi mu ntambara zifite impamvu niyo mpamvu ngiye nababwiye nti igihe cyaragiye ndavuga ngo tubashyiramo bere ruje ya revolisiyo iyi revolisiyo dushaka ifite impamvu tugomba kwibamo ni ibintu nk'ibi ngibi ariko noneho bimaze kuba byinshi ntibagishobora kubihisha karavuga ngo nakwica nagira gute mu kandi kanya Kagame ati abana b'abahutu bagomba kuzasaba imbabazi ubuzima bwabo n'abazabakomokaho bagasenza ababazi ngo zabasekuru n'abandi undi nawe ugahita aza ati abo bahutu n'ubundi babaye imbwa imyaka 400 bazapfa ari imbwa bazagumya ari imbwa tuzabategeka ikintu rero niyo nkubwira ngo ashobora kuba yabivuze yibwira ko ibyo arimo gukora ari ukwica mu mutwe abana b'abahutu ariko navuga ngo arimo araduha inzira no kuza gushimangira impamvu yatumye tujya muri opozisiyo impamvu yatumye tuza muri revolisiyo ni abantu nk'aba ngaba ni abantu nk'aba ba Marie Grace ni abantu nk'aba Ndahiro Batomu bariya ni abantu nk'aba bose babizi Imana tubona ko basaritswe n'ikintu cyitwa mu nyangire basaritswe n'ikintu twakwita ko bumva ko ari cya kintu cya myth of supremacy kumva ngo ubwoko bwanjye buri hejuru ya buriya kugeza n'ubwo ugera ku gipimo ku kigero cyo kubita imbwa ubuyobozi bw'igihugu ntibugire ikintu bubikoraho abanyarwanda abanyarwandakazi ibi byose birabereka impamvu twinjiye muri politiki ibintu bigomba guhinduka agasuzuguro nk'aka ngaka kagomba gucika mu banyarwanda ko kumva ko hari abantu bari hejuru y'abandi hari akarere kari hejuru y'abandi hariho abantu bumva ko rwose ariko bajya kubareba uretse ubugome aba yabikoranye we wamuha n'imbunda bagutwara barangije urebye ibyo arimo wavuga ko ari mushiki ari mushiki wa Mugesera ntabwo yaba yibeshye aba batandukane ati kumwe wenda ari umuntu undi akaba umututsi hoste ni bamwe
Ibi ni byo umuntu bita Sankara. Nubwo yagize ibyago bakamushimisa akaba ari I Kigali. Sankara yigeze kuvuga ikintu kimwe. Atari ko njyewe baragabo ba Kigali barantangaza. Umututsi umwe umuhutu umwe wishe umuntu abintera hamwe. Ariko umututsi wambaye ikota akica abantu igihumbi bamwita intwari. Banyarwanda munsi bizahana muzashyire comment kuri radio ubumwe. Ngambi subiremo. Sankara yarabivuze. Karikste Sankara yarabivuze. Ati baragabo ba Kigali barantangaza. Umuhutu wishe umuntu umwe bamwita interahamwe ariko umututsi wambaye ikota akica abahutu igihumbi abahutu igihumbi cyangwa abantu igihumbi bamwita intwari ayo niho hava cya kintu twita myth of supremacy aho nta bantu bumva ko bitwaje ubwoko bwabo ko njye ntabwo nemera ko ari n'ubwo bwoko bw'abatutsi ko hari abatutsi b'abagabo hari abatutsi b'inyangamugayo hari abatutsi banga mu nyangire hari abatutsi mazima kabona abandi bumva ko ngo bari hejuru kubera ko watishijwe iriya ntebe igihe gito ejo cyangwa ejo bundi muzavaho ari bongo mwamubonye arimo kuvuga ngo make a noise ngo my son make a noise kikubwira ko Kagame bitazamugiraho nawe ugaca avuga ati banange banange munyambe ko eh muyite simanyi ba mukwano rwanjye ba ba making a noise afra kuzabivuga n'abandi bose kwabonye bagurumba bumusa mufata nawe yarameze nkuko mwabonye ari bongo abantu biranyambwira ngo uyu munsi nibyo muri mu ngoma mushobora gukora ibyo mushaka aka mateka ntacyo yigishije abantu ako no tugaruke mu bumuntu tugaruke muri na mucyo twakwita mu buzima busanzwe uyu muntu damu n'umuntu wo kwamagana ako kuba leta nta kintu yabikozeho nuko biri muri polisi zabo niko bimeze ahubwo nuko wenda babihisha ngo iki ni ikintu kibi iyi ni intwaro mbi aho umwana muto arahita yiyumva ko ngo turi abana b'imbwa nyine tugomba kwiyakira biza bishimangira ibyo Kagame yavuze ngo abana b'abahutu bagomba kuzasaba imbabazi ubuzima bwabo bwose n'abazabakomokaho bakazasaba bya basekuru n'abandi ubuse nibyo Kagame nibyo iriya ngoma Kagame iziza abanyiginya abanyiginya yarabamaze twatanga urugero abanyakibuye rwose barabagereje kubera iki urucunshu abega akoye jenoside abanyiginya yabaye manywa y'ihangu igihumbi magana inani mirongo icyenda n'umunani ndakeka hafi aho ngaho aho nyirakuru wa Kagame Kanjogera yakoze kudeta akarimba akica umwami Rutarindwa n'umuryango wose akaba ubundi bagahiga ikintu bita umunyiginya hasi hejuru bikaba binakomeza niyo mpamvu mwabonye ibintu by'abakono mu Ruhengeri hari I Musanze ibiriya bintu by'abakono mubona bifite ahantu bigaruka bigahurira na biriya byo ku rucunshu n'ubundi hari ibintu birimo bigenda byivangamo bikwereka ko hari ibintu biri pasono by'abantu mu miryango cyangwa abantu ku giti cyabo ku nyungu zabo bigeze kubigiramo cyangwa bahemukiranyemo ariko bikaba byagaruka ugasanga bigiye kwitirirwa abantu ibi ni ibintu bikomeye cyane aho tugomba kuvuga ngo banyarwanda n'abanyarwandakazi tugomba kubitekerezaho ibintu ikintu gikomeye cyane nkeka ko bitazarangira gutya aho hantu umuntu bita nyakwigendera Nyamihirwe nubwo bayimujijije baramuseye turabizi ibyo bamukoreye hariya kwa Gacinya birazwi cyane Nyamihirwe bajya bavuga ati abanyarwanda bakagombye kuzamuka mu myumvire narebye mu Rwanda sosiyete sivile ntacyo zabivuzeho rwose minisiteri ishinzwe ubumwe n'ubwiyunge ahubwo hari icinya cyo yaratuvugiye ibintu ariko iki ni ikintu gikomeye cyane ntwari ikomeye ni bombe aretardoma iyi ni bombe yateze yateye ntiturika ariko ishobora kuzaturika igihe icyo ari cyo cyose turimo turabona abana b'abahutu bibona ko ari abana b'imbwa tukabona abana b'abatutsi bashobora kuzamura intugu bati twe turi abana b'inka edayire n'ubundi mari grace yarabivuze kandi buri munsi tumubona ari kumwe na Mukaka Kagame no kuvuga ko Mukaka Kagame abishyigikiye iki kintu uko mugomba kukira tukabereka ko mu by'ukuri iyi ngoma igeze ku ndunduro ubwo batangiye kumva ko igice cy'abahutu ngo ari abantu bahoze ari imbwa abandi bakaba ngo ari inka ibi rero tuba tubona ko mu by'ukuri ari bya bimenyetso bigenda byuzuza
byuzura byerekana ko ingoma ya FPR igeze hamanuka aho abantu nk'aba ngaba bari kugishimishije cyane nuko hari abanyarwanda benshi bazamutse uru rubyiruko batapfa kurubesha ruzi biba bivugwa nabonye ko bamaze iminsi ndi naho byanavuye aho uyu mugore yavugaga ngo amaradiyo yabo abavugira ngo ni za radiyo ngo igicaniro ngo cyangwa izo kwa Baruti ngira ngo ni tribune cyangwa sinzi uko bayita ariyo ngo ubu ngo cano zabo ngo zigira abantu batanu cyangwa icumi ngo ke macano yacu ngo abarimo bihumbi of course abarimo bihumbi kubera ko tuvuga mu kuri abantu bakaza gushaka iwacu kubera ko mwebwe mucurika ibintu sinumva ko hari abana b'abatutsi bazabwirwa ko abana bahuta ari imbwa ngo babyemere kuko bari mu mashuri muri sayansi nkeka ko utazana amoko ntago uzana n'uburebure cyangwa amazuru cyangwa amaguru maremare cyangwa amagufi n'imfundiko iyo muri sayansi nkeka ko hakora ikiri mu mutwe wawe iyo tuzwa tukavuga ngo ndakeka ko turi abantu bamaze kujijuka no kumenya ukuri n'ibipindi bya FPR yubakiyeho of course bamwe babirimo bumva ko bari barashoboye kumara imyaka 30 bakandagiye abandi babakanga bakanisha icyo kintu cya genocide ukabona ko noneho batangiye kubona ko bisa n'ibirangira kuko generation zirimo zivuka umwana afite ima genocide uzamubaza iki wete kuzamukurikiza ngo ibyaha byabase na ba nyina bakaba babona ko nabyo bidafata bati n'ubundi bamyari imbwa tubikorere rimwe n'ubundi tubakandagire bamyari imbwa imyaka 400 n'ubu ngubu tugomba kubikomezamo bigaragara ko hari benshi bashobora kuba batekereza cyangwa bakura nk'ibyo uyu mugore yakoze ariyo mpamvu mvuga ngo banyarwanda b'u Rwanda kazi waba umututsi ugomba kubitekerezaho ni nabo banagombye dayari abatutsi no kumwe kubitindaho cyane kubera ko iki ni ikintu kirimo gutera ubusembwe ubwoko bw'abatutsi kandi nkanabwira nabo abahutu ko bagomba guhaguruka bakavuga ko bati barababeshye nta mwana w'imbwa ubaho yagize abantu bajya bavuga ngo revolusiyo 59 ngo ibi n'ibi n'ibi ariko ntibavuge icyatumye bigera hariya ikiboko siko n'uburetwa guhingira umwami guhingira abatware aho kugira ngo mwihingire mugatuma umwanya mujya kubahingira bumvaga bikwiriye nibyo yifuza se buriya bajya bavuga nibyo navuze mvuye iyo bajya bavuga ngo ujya kwica agasimba arabanza akita amazina ibi byose ubona aba yazamuyemo hari ahandi babiganirira mu masaro igishimishije ntabwo nkika ku rubyiruko rw'iki gihe rwose rwashoboye kozwa mu mutwe hari benshi batekereza kandi turi mu rugamba rwo kubirwanya haba mu batutsi ndetse no mu bahutu ari nacyo kinashimishije cyane ariyo mpamvu ubona bafite ikibazo cy'uko bakoze ibishoboka byose ngo barebe ko urubyiruko rwabakurikira bikanga muri buku umuntu bita kabarebe rwaya mahura n'urubyiruko rw'abacikacumu ati muhaguruke mujye guhiga abanyarwanda b'abahutu bari hanze muri za South Africa za Sadeka hariya nibo babambere barimo guca za masters na PhD iyo urebye kuri liste y'ababonye amadiplome ya mbere kuva ku wa mbere kugeza kuri mirongo ingahe usanga ari bahaba Imana Hakizimana Mukamana Nyiramana ati mugomba guhuka tukajya kubahiga mukabahungiye tabo mudashoboye kwica kugira ngo batazabatwara ubutegetsi tukuri urwo rubyiruko muzahangana kaba ariho kugira ngo ashimishwe n'uko hari abana barimo guca izo PhD bazagaruka ko mu gihugu kubaka igihugu ati ahubwo abo barimo kwiga cyane bazaba kudutwara ubutegetsi mugomba kubica ariko ntabwo nkeka ko urubyiruko rwabikurikije kuko mwabonye ko nubwo babahaye amadata ngo bajye biruga batukana ntabyo bagiyemo ko nyuma y'igihe y'imyaka ibiri twongeye kubona kabare bagaruka bwira rwa rubyiruko ngo rwarabatengushye ngo rwabatanye urugamba ngo radiyo zo hanze nizo zirimo kubuminga n'ubundi ari nabyo n'uyu mugore bumvishije ko yabigarutsemo donc urubyiruko FPS amafaranga mu rubyiruko ngo bashinge amaradiyo menshi cyane yazimyemo yareba hari yari yavutse muri Amerika murayizi hari yari yavutse iriya ngo igicaniro hari indi iba muri za Scandinave n'izindi Kigali zari zavutse ariko zagiye zizima nka nyombere kubera iki ntabwo tugifite iki gihe turimo ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo uzafata abantu ubasinzirize ubatera n'ubwoba kuko icyo gihe cy'ubwoba cyarashize kandi igihe cyo kubeshya cyarashize erega burya nibyo umuntu bita Lincoln yavuze uriya ahoze ari perezida wa Amerika
atushobora kubeshya abantu bakeya mu gihe gito ariko ntushobora kubeshya abantu benshi mu gihe kirekire ibyo FPR yakoze mu gihe gitoya babeshye babeshye abanyarwanda ko abahutu bose ari abajenosideri ko ntabwo bimara igihe kirekire cyane ko abantu bisobanura ko icyaha ari gatozi nk'umwana se wavutse muri 1994 harimo n'abavutse muri 2002 ubu nibo barimo kugira 22 abo bana ko aribo benshi baba bajenosideri gute bashaka gutsindira ngo bunka ngo amashereka y'ingengabitekerezo ngo kubera ko bavuye za tingitingi cyangwa bakava za benako mbese ubu tuzavuge ngo abatutsi bari ku butegetsi uyu munsi bafite ingengabitekerezo yo kwita abahutu imbwa kubera ko bavuye na kivari kubera ko bavuye cyangwari kubera ko bavuye cyakawane cyakatu tuzabivuge se sikavuga ngo abahutu bavuye tingitingi na benako yesi tubyemere barahunze barahavuye barahari koko n'abana babakomotseho barahari n'abatutsi se nabo ko bamwe muri bariya nyine bari ku butegetsi bavuye na kivari bakava cyakawane cyakatu bakava za cyangwari na za yehose aho bari bari hariya muri za toro aho bakagame babaga ni amateka y'abanyarwanda abantu bagiye birotruva bahunze kubera impamvu bahungisha ubuzima bwabo kubera impamvu runaka ariyo tubona n'ubundi tutabyitondeye niho birimo kutwerekeza ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu w'umunyabwenge maze iminsi mwumva no mu zindi sipesi zindi namwumvishije uyu mugore ntabwo ari umuntu usanzwe hari n'isipesi namwumvishijeho harimo akomvisinga abantu bo muri za Kongo bariya barimo abanyamurenge n'abanyamasisi ngo nibafashe u Rwanda kurwana intambara y'abatutsi ngo kuko ngo ni mu nyungu z'abatutsi mu karere iyo sipesi nari ikurikiranye nayo niwe wari mu babwira ngo n'inkotanyi ngo byarabagoye ngo za 60 ngo twarateye ngo biranga ngo za 61 biranga ngo dusubira inyuma dutekereza neza aho byapfiriye abana bacu no ngo turongera dutanga abana bongera baragaruka muri 90 naho bicamo ubwo yarimo atanga amasomo muri abantu bo muri Congo ngo bazabafashe iyo space nayo twarayikurikiranye arimo mvuga ko uyu mugore ni rutwitsi uyu mugore ni rutwitsi kuko turamubona muri mobilisation na sensibilisation muri ziriya ntambara zo muri Congo akumvisinga cyangwa agerageza ku brainwashing bariya batutsi ngo bumve ko ari urugamba rw'abatutsi bagiye kurwana nk'uko FPR nayo ngo bitangira bwa mbere abatutsi bari bateye nabi Burundi gusa ngo baratera bwa mbere barakubitwa bwa kayobora kubitwa bwa gatatu bagakubitwa ngo nabo bamenya aho byapfiriye basubira inyuma bajya gushaka abatutsi bose aho bari muri za Tanzania muri za Buganda nahe noneho ngo bagarukira icyarimwe bafite imbaraga nibyo arimo yigisha bari abanyamurenge n'abanyamasisi ko nabo ngo bagomba gukorana kugira ngo ya ntambara yabo ya gitutsi igerweho iyo space nayo y'uyu mudamu byo kubwira ngo ni umudamu tugomba gukurikiza kuko hari byinshi arimo bijyanye n'izi ntambara biri n'amahire kuko uyu mugore we ari no muri Canada inkeka ko tuzamukurikirana hafi buriya usange n'abagore bagendana n'amarozi byo ntimubitindeho uyu Marie Grace umurerwa namwe tumutindi namwe tumurozi w'ibinyoro ko ibi bintu yavuze nibwo burozi bubi bwica kuko bwica miliyoni z'abanyarwanda bwica uburozi yakoresheje kuko bafata ubwoko bwose ukabwita imbwa nibwo burozi bubi cyane ayo mpamvu mvuga ngo ibi bintu mubikinishe ni ibintu bikomeye none akaba yambuka no mu yandi space yandi mu zindi platform zindi aba ari we urimo nanone gupushinga ngo bariya abanyamurenge n'abanyamasisi ngo bagomba kumva ibyo Kigali babwira mu ntambara za gitutsi barimo kurwana hari tutarimo kubona nuko arimo kubashyira mu kanga ibibazo bya Congo by'amoko ntabwo ari by'abatutsi gusa iby'amoko hafi 56 muri Congo ni ibibazo bya politiki ntabwo byari ibibazo by'amoko uretse Kagame na FPR babyinjiyemo kugira ngo bakoreshwe n'amasibo kugira ngo bagere ku mabuye y'agaciro ya Congo ibibazo bya Congo ntabwo ari ibibazo by'amoko kuko ntabwo ari abatutsi bonyine bafite ikibazo bafite ikibazo hariya muri za Nord Kivu cyangwa za Sud Kivu na harimo ibibazo by'amoko ariko ibibazo biri politiki Congo hari amoko 150 kandi yose nta majoriteri bamwe
kumva umuntu nk'uyu Marie Grace ari muri space arimo ngo agire inama abanyamurenge n'abanyamasisi ngo bafatanye bumve bumve urugamba FPR irimo kurwana hariya ko bagomba kurushyigikira kubera ko ngo ari intambara ya gitutsi abatutsi kumenyana ariko navuga ngo abatutsi kubamarisha intambara za FPR ahandi zerekeza uretse kumarisha abatutsi bo muri Congo abanyarwanda n'abanyarwandakazi byose turimo turabikurikira izi ntambara zo muri Congo twabonye kuzibabwira ko ntawe zihuriye n'abatutsi ari Kagame n'abampatsibihugu na ziriya kompanyi za corporation companies bakorana mu kwiba umutungo wa Congo na nayo byaje gutuma umuntu bita Felix afata ibyemezo bikomeye cyane ukabona ko faide zigeze ku kipimo anytime bazatangiza offensive kandi zizagira ingaruka ku Rwanda nabonye yuko already Congo yarangije kwandikira Onico Monusco igomba kugenda ibi byose Congo imaze kugera ku gipimo yarangije kwisobanura ko zino za Monusco arizo zikingira ikibaba Kagame ariko ko mwagiye mubona inshuro nyinshi cyane imodoka za Monusco zipakiye amabuye y'agaciro zizambuka zijya mu Rwanda byagiye bigaragara inshuro nyinshi cyane iriya mitwe myinshi cyane yagiye iba created na Monusco n'imbunda bazigurisha muri iriya mitwe kugira ngo kari akavuyo gahoreho Felix rero ukabona ko umuntu akomeje gukina diplomasi ikomeye cyane aho bajya bavuga ngo burya ngo abahinzi bajya inama inyoni zigizi iyindi niko byagenze fashe kafashe icyemezo cyo kwirukana Monusco bitarenze mu kwezi kwa 12 bigaragara ko byanze bikunze bagomba gutangira kugenda hakiri kare aho mu iretere minisitiri w'abanyamahanga Rutundura yandikiye UN yavuze ko Monusco yanzwe cyane kubera ko ntacyo bakoze mu kubona cyangwa kuba u Rwanda na 23 bagumye gutera Congo Monusco iri hano ntagira igikorwa bakaba rero leta ya Congo yafashe icyemezo ko bagiye kwirukana Monusco nta yindi choice ariko bakaba abaturage batayishaka ibi byose ariko bikaba ari ibitegurizo ntambara zigomba kuzaba kubera ko Congo imaze nayo kwizera ingufu zikomeye cyane aho twabonye ibikoresho bigenda biza ko tukibaza tuti Kagame mushaka izi ntambara azazitsinda bimeze gute kahoze tubona ukuntu hari amamisiri ya longue portée Congo igumya yirundaho cyane aho nibaza ngo uruya mujyi wa Kigali ufite ubuso bwa kilometero kare 750 wareba n'ibintu Congo irimo kwigwizaho amamisiri ya longue portée ukibaza uti Kagame ajya atekereza natangiza intambara ingaruka zishobora kubaho Congo imaze kugera ku gipimo ko bashobora gusenya umujyi wa Kigali mu gihe gito cyane ako se Kagame ajya atekereza ku Banyarwanda cyangwa no kwikunda n'ubutegetsi ibyo nabyo tugomba kubitekereza Abanyarwanda ngo kavuga ngo mu babantu b'abagabo mutekereze kuko izi ntambara Kagame agiye kuzajyanamo abantu zizasiga ibikomere kandi zigasiga zishenye byinshi niba nta gikozwe buri segonda yose irabarwa Abanyamerika bakomeje kumubwira bati pulling out muri Congo amazi atarareba inkombe akomeje kubonera ibiti mu matwi ariko ibi byose bishobora kuzarangira mu ntambara ikomeye cyane kandi izaba iy'amateka muri Afurika kuko tugiye kuzareba igihugu bari barasuzuguye baragize rogo aka kanya icyo kimwe kuvuga kiti nyamara nzagukubita byatangiye Kagame avuga ngo umurongo utukura bazajya muri Congo ntawe uzagira icyo amubaza bita Felix amubwira ati babikoze igihe kirekire ariko ubu ngubu ugiye kwiyahura ntabwo yamubeshye Congo igipimo imaze kugeraho Kagame niba ashaka niba akunda abanyarwanda agakunda umuryango we n'abuzukuru be ibi ntambara ashaka kwinjiramo yayivamo ariho ngaho havuga ngo ariko ubundi Kagame na FPR njye nibaza ukuntu batekereza ikibazo cya Congo kiri i Kigali Kagame biri mu nyungu ze guhamagara abanyarwanda tukajya kuri table rero tukaganira uburyo iki gihugu kigomba kuyobora aho cyarangije kugera byo c'est fini kirushaho kugenda gisinkinga gishobora kugenda kirohama Kagame ukabona ko afite gahunda yo kugira ngo niba bincitse bigomba ngomba kuzabisenya niyo gahunda afite ko kwifuza intambara n'ibihugu ku bihugu kandi abizi neza ko Congo imaze kwigwizaho biriya bintu bingana kuriya biturika nta kindi ashaka aravuga ati
komba homboka niba nanye mbibuze ngomba kuzasiga mbisenyutse kandi hamekinga shura ko nabo ngabo bandi hafi nabo bazabigenderamo nta uzabisigarana kandi koko yarabivuze ari muri imbere y'abadigniteri bari abajenerali abaminisitiri n'abadepite n'iki yarababwiye ati mwe abarengeje imyaka 50 n'abari munsi y'imyaka 10 nta n'umwe uzambona mva ku butegetsi banyarwanda bishatse kuvuga ko azabanza kubica mbere y'uko ava ku butegetsi icyo yashatse kuvuga hagati yabwiraga yabwiraga barya bari imbere yiwe muri barya abajenerali wenda ushobora gusanga harimo n'abari yicaje ntawe ubizi mwe murengeje 50 uvuga ko ni buriya abajenerali kuzamura namwe muri munsi ya 40 ni mu bakoloneli ba majoro nta n'umwe uzabona mva ku butegetsi kuba ko abafite kuri lisiti bazapfa mbere y'abandi bibaye ngombwa ibyo byose ariko ukabona ko ari ibintu abantu bagumye batekereza ko bidakomeye ariko tugumye kubabwira ngo banyarwanda babone akazi ngo uhaguruke mu hamagana ibi bintu urugwangano murimo mubona kuko buriya bajya bavuga ngo jenoside igira ngo igira stage cyangwa igira ibika ni nk'ibi byose tubona batangiye ngo abana b'abahutu bose ngo bavukana ingengabitekerezo ngo mu mashereka ababivuze ntacyo babatwaye none haje igika cya kabiri ngo abahutu bose ngo ni imbwa ngo mu myaka 400 babaye imbwa ubwo n'ubundi bakomeza kuba ari imbwa ko muri DNA niba ari imbwa mu myaka 400 n'ubundi baracyari imbwa urumva ko ni za stage za jenoside ibintu abona kubikurikira akabona ko ari ibintu bikomeye cyane umugore yavuze kuba rero nta muntu umukurikirana nta muntu wabajije uriya mukobwa ateguye iriya space ni ukuvuga ngo biri muri polisi za leta ari naho bitera y'ubwo banyarwanda nyarwanda akazi nka n'abasaba ngo mugumye mushyireho pression iki kintu kigomba guhagarara kubera ko abantu nk'aba ngaba bafite imvugo nk'iyi bafite urwango nkuru bafite ingengabitekerezo nk'iyi yo gutandukanya abanyarwanda yo gufata abantu bamwe ukabashyira hasi ukumva ko hari ubwoko buruta ubundi ukumva ko hari ubwoko bwaremewe kuyobora abandi ko hari ubundi bwoko bwaremewe gukanyiza no gucinyiza abandi ukamenya yuko ibyo bikora urimo ushaka guca ubwoko kuko utari ba bantu bita imbwa bazagerageza kukwereka ko atari imbwa ikibazo cy'igihe ushobora kubikora mu myaka 100 nko kubivuga nyine ntabwo twifuza abantu nk'aba ngaba twe dukeneye abanyarwanda batekereza dukeneye abatutsi batekereza bakabona ko abahutu ari abavandimwe dukeneye abahutu batekereza bakabona ko abatutsi ari abavandimwe uyu munsi mbisubiramo abantu beza mu batutsi babamo abantu beza baba mu bahutu babamo abantu babi mu batutsi babamo n'abantu babi mu batutsi babamo aho mvuga ngo ikiruta iki ni ukuvuga ngo banyarwanda ntimugatere ibisuwe no kurwanya intambara izi ni intambara yo nzita intambara nzita ngo intambara z'icyubahiro iyi niyo ntambara turimo intambara z'icyubahiro aho twebwe dushyira imbere ukuri aho twebwe dushyira imbere amahoro aho dushyira imbere ubumwe n'ubwiyunge uretse ababita abandi ngo ni imbwa iki ni ikibazo gikomeye cyane twe tubona tukakirebera mu yindi shusho ya ka gatsiko ariko ntabwo ari abatutsi bose bashobora kuba batavuga ariko ndabizi ko hari abatutsi mu mitima barimo kuvuga bati uyu muntu koko ni ibiki ariko tutavuga bakatwicira ariko turabizi ndabizi turabibona hari abatutsi barimo kubyamagana hari abahutu batwitse imitwe muri za paroma hari muri za sena baba meya cyangwa baba gavana baracecetse cyane uri twimba ukajya kwicara uri umudepite w'umuhutu ukaba wicaye hariya mu nteko bakabwita ngo ni imbwa ukabyemera nuva ko biba ikibazo rero iyo umuhutu avuze ku mututsi aho ngaho ni direkite mageragere ariko umututsi uvuze ku muhutu byo nta kibazo rwose biba bihawe umugisha nta kibazo iki ni ikintu gikomeye cyane kandi ntabwo nkeka ko ari avantaje kuri FPR ntabwo nkeka ko ayo mpamvu ngaho nkavuga ngo abatutsi nibo bagombye kucyamagana cyane kubera yuko kiza gusiga icyasha ku bwoko bw'abatutsi ibi ni ibintu tugomba kureba tukamenya ko ari ibintu bikomeye byarabaye Mugesera avuga ibintu nk'ibi ngibi ariko ndabona ariya mateka nk'uko ajya avuga ngo mateka yisubiramo urabona ko ibyabaye n'ubundi ari byo byongeye birimo kugenda bigaruka ariko igishimishije ni uko hari abantu benshi cyane babirwanya haba mu batutsi no mu bahutu ari benshi babirwanya
abamvuga ngo mfite icyizere ngo icyangwa no kutaryama kudasinzira kujya tugumya twamagana ibintu nk'ibi ngibi bikayatubereka ko uko bigenda kose yakunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza njya nkumva kuvuga ngo namwe muri diaspora muzagenda mwivamo nk'intoku nibamara nababwiye ni nk'abangaba ni nk'abangaba baba bishyira on record kuko kuri yari ga igihe ni igitangaza is a matter of time aba bose umunsi uzagera hari icyo rubanda izabaza hari icyo amateka azababaza niyo nkunda kubwira abantu mututsi haguruka mutu gahaguruka wanyikire urwanya akarengane urwanya umuntu wumva ko ngo hari abantu bagomba gukandagira abandi hari abantu ngo barimwe ari ibitangaza ari bimanuka ngo baruta abandi ngo ari ibingibi cyangwa ari ibiki niba ufite umutwe watekereza utekereza ejo hazaza h'abanyarwanda ugomba kurwanya abantu nk'abangaba ahantu nk'abangaba bafite imvugo rutwitse aho ngaho nkavuga ngo ibi byose ni intangiriro y'ibirimo kugenda biba ibyo bahishe bigiye gutangira byo bijya ku karubanda kandi gishimishije hari benshi babirwanya murakoze rero nk'uko bisanzwe na mbere tuzadukora ibiganiro bito bitoya cyane ariko iyo ikingicyo tuzagumya kugenda tukigarukaho kuko nk'uko twabivuze uyu Marie Grace umurerwa aga mu Musanzwe umuntu urimo kugaragara mu bikorwa byinshi cyane by'amamazamatwara aho mu ma space menshi cyane agaragara ayo matera ibipindi abakongomani ngo bagomba kwemera intambara za Kagame muri Congo kubera ko abatutsi bagomba kumenyana kugira ngo bazatsinde kandi bizafata igihe n'ikiguzi ariko ibi byose tukaba tubona ko mu by'ukuri uyu mudamu atari mu Musanzwe ari inshuti ya Janet Kagame kuba ariho ntacyo abivuzeho bigaragara ko ari gahunda bafatanyije kuba minisitiri w'ubumwe n'ubwiyunge Jean Damascene ntacyo abivuzeho ariko nawe niwe uri kuvuga ngo abana b'abahutu guhunga ingengabitekerezo ya jenoside mu mashereka yabo ngibi byerekana ko mu by'ukuri naberetse ibice bya jenoside ukuntu igenda itegurwa uko ngo ujya kwica agasimba arabanza akakita amazina ibi byose ubona rero babona abana kugira ngo bateshe babice mu mutwe bati mfite ingengabitekerezo ya jenoside kubera ko mufuka ku bahutu ibyo byanze gukora noneho bazanye ibindi bati bamye ari imbwa bazamara imbwa tuzabahaka bazabagaragu ni muri iyo sansi kandi wareba n'ukuntu bagenda batwara amasambu babananiza muri businesses babakinisha bagira gute ukabona ko ari za gahunda zikorwa kandi ziteguye zo kugira ngo hari igice kimwe cy'abanyarwanda kigomba kuzaherwa mu bukene niba rero bafata abahutu bakagenda bakeneshwa bimwe ibi n'ibi abandi bazamuka numva ko mu myaka runaka hari igihe kizagira ba bahutu koko bakaba bacakara na ya masambu bazaba batakiyafite kubera yuko abana bafite amafaranga babona inguzanyo babona akazi keza amashuri meza ni za ndatwa bazamuye noneho bagiye guteza ibya rubanda babuze imisoro batanga kubera bazamuye imisoro ku butaka ni bande bayagura ni ba bana b'indatwa ariko uko ukuntu bubaka apartheid ifata agace k'abantu bakeya kagaha ubushobozi kagatangira kubuying out cyangwa gukuramo abandi bose mu bumwe umwe cyangwa ubundi nka za Kangondo hari ukuntu bahubuyemo abantu ntimuzatinye kwivuga ugiye kureba muri Kangondo hari ukareba kwijanishwa ni bande bari bahatuye batinya kumenya majorite bari bahatuye twese tubiziranyeho kwereka ko ari ibintu bikorwa ari imishinga ikorwa cyangwa mu kwimura abantu wakubona ko ari ibyakozwe binagambiriwe bitewe n'abahatuye iki kintu abanyarwanda twirinda kubivuga ariko bitangiye kuba gutera icyo ni iki kuva ubwo bisaba ko tuzajya tubivuga apartheid nta kundi iki gice cy'abantu bakeya bari mu gakundi k'ubwoko bumwe mu gakundi k'idini rimwe kagahabwa ubushobozi kagakora ibyo byose abandi bakarushaho kugenda babakinesha n'uzamutse bakamukinesha muri ubwo aribwo bwose bikazarangira ba bandi babaye abacakara babaye abagaragu baba abandi izo nizo gahunda ubona zisa n'izirimo ariyo mvuga ngo abanyarwanda bagomba kuzamuka mu myemerere mu bitekerezo bakamenya ko ibintu birimo bikorwa atari byo imyaka 30 irashize nibyo byarakozwe ariko aka kanya nkeka ko ngo babazwa n'uko abahunze hanze bo bagumye batera imbere bagira gute bakabazwa n'uko badashobora kubageraho ngo bakeneshe cyangwa babuze uburyo ibi byose kandi bibazo bikomeye abanyarwanda mvuga ngo kuri radiyo ubumwe twebwe twigisha urukundo twigisha ubumwe kandi tukababwira ngo ntaho muzaduhungira kubera ko iyi ntambara ntabwo twayinjiyemo tuje gukina twayinjiyemo tuzi ibyo ariko tuzi ubumwe n'ubwiyunge icyo ari cyo tuzi amahoro icyo ari cyo tuzi igihugu icyo ari cyo
igihugu ntago ari icy'umututsi, igihugu ntago ari icy'umuhutu, igihugu ntago ari icy'umutwa, igihugu ni icy'akanyarwanda. Ushobora kukitiza mu gihe gito ariko utakoresha amahirwe wahawe, iki kikazagira ukazabazwa ibyo wakoze. Kubwira abantu bagumya kwirukanka inyuma ya FPR abese ko mutigiye ku mateka y'ibyabaye ejo cyangwa ejo bundi nibihinduka bizagenda abantu batabyumva, ariko nkavuga inti ibi byose reka ko ari amateka agenda yisubiramo. Banyarwanda nyarwandakazi, reka duhagarikire hano nk'uko bisanzwe. Mwari muri kumwe nanjye Francois Mutuyemungu ku buyobozi bwa Radio Umwe, nshimire n'abatekinisi twari turi kumwe. Banyarwanda, nimwibagirwe gukora like and share kandi na comments zanyu tuba tuzikeneye, kuko tuba tuvuga ku masije ari sensitive, amasije akeneye ko buri munyarwanda wese agira icyo yavuga. Ubundi njya nirinda kuvuga kw'ibi bintu, ariko hari igihe hariho igihe ubona ukavuga uti nk'umuntu nk'uyu nguyu ntagize icyo mbivugaho, ntacyo naba mfashije sosiyete nyarwanda. Ariyo mpamvu mba nafashe icyemezo cyo kubitinda. Ubundi sinyankunda gutinda kw'ibi bintu, ariko bimaze kuba agateranzamba. Murakoze rero, naho utaha.